Umugani wa Rutegaminsi rwa Tegera. Kera habayeho umugabo akitwa Rutegaminsi. Yari umutindi nyakujya, agatungwa n'inyamaswa zaguye mu mitego yabaga yateze. Bukeye Rutegaminsi ajya gutega, ageze mu ishyamba aratega, maze haza gufatwa impongo. Impongo iramubwira iti: "Rutegaminsi rwa Tegera, wantegura ntundye, ko nanjye nzagutegurira nkakwishyura iyo neza?" Nuko Rutegaminsi arayitegurira iragenda. Haciye umwanya umutego ugwamo igitatangurirwa. Kimubonye kiramubwira kiti: "Rutegaminsi rwa Tegera, wantegura ko nanjye nzagutegurira?" Aragitegurira kiragenda. Hagwamo ifuku, nayo iramubwira iti: "Rutegaminsi rwa Tegera, uko umugabo ateze ko ariko ategurirwa, wantegurira irya none nkazakwitura iyo neza?" Arayitegurira iragenda. Haza kugwamo imbeba, nayo imubwira kwa kundi, arayireka iragenda. Hagwamo inyaga n'isazi, bimubwira uko ibindi byamubwiye, nabyo arabireka biragenda. Hagwamo noneho umuyaga n'inkuba, bigenda kwa kundi yagenjeje ibindi biragenda. Hagwamo inzoka, bigenda bityo. Byose bihetuye kugwa mu mutego kandi ariko abitegurira. Bukeye atega Imana, Imana igwa mu mutego yari yateze. Imana iramubwira iti: "Uko umugabo ateze ko ariko ategurirwa, wanteguriye ni iki?" Arayitegurira iragenda. Imana igiye kumugororera iramubwira iti: "Umukobwa muzahurira mu nzira uzamurongore umutunge, uzamugire umugore wawe, kandi ijambo azakubwira uzaryemere." Imana ibwira umukobwa iti: "Umunsi wahukanye akaza kugucyura uzatahe." Uwo mukobwa yitwaga Nyiramana. Rutegaminsi rwa Tegera aragenda, maze ageze mu nzira ahahurira n'umukobwa mwiza cyane, amujyana iwe amugira umugore we. Mu gitondo ngo ajye kubona abona inka nyinshi n'ibintu byinshi cyane, asanga yabaye umukire cyane. Hashize iminsi Rutegaminsi ajyana n'abagaragu be kureba inka ze zagishe. Mu nzira abona urugo rwiza, abaza abagaragu be ati: "Hariya ni kwa nde?" Bati: "Ni mu Kabira kaboshye." Atwarwa n'ubwiza bw'urwo rugo araboneza ajyayo. Ahageze ahasanga abakobwa batagira uko basa, baramuyobora bati: "Ntaho ujya, urarara aha ngaha." Rutegaminsi aranga. Yanze, abakobwa bati: "Mbese ubwo ni ugukunda gutaha gusa, ngo urasanga wa mugore wawe ufite umurizo?" Iyo ajya kuvuga umutsima aheza abagaragu, akawuvugisha umurizo, we ntiyari abizi. Abakobwa ntibamubeshyaga, niko yabigenzaga. Rutegaminsi ahamara kabiri. Bukeye ataha iwe, asanga umugore yarabimenye bamuzimuriye. Rutegaminsi araceceka, n'umugore we ntiyakoma. Bumaze kugoroba umugore ajya kuvuga umutsima, umugabo we aza yomboka, ararunguruka abona umugore we avugisha umurizo, kandi koko yaheje abagaragu be. Amaze kumubona yisubirira hanze. Bagiye kurya, umugore yanga kurya. Nibwo abwiye umugore we ati: "Ibyo bavuze nabyiboneye." Ati: "Sinarya ibyavugishijwe umurizo." Umugore aramubwira ati: "Uranteye." Mu gitondo Rutegaminsi asanga ibintu byose byashizeho n'umugore we yigendeye, arumirwa. Umugore we yari yagiye mu kuzimu, umugabo arabimenya. Nuko Rutegaminsi aragenda yicara ku nzira ararira. Inyaga irahamusanga iramubaza iti: "Ese urarizwa n'iki, Rutegaminsi?" Ayitekerereza uko byamugendekeye. Nuko inyaga iramubwira iti: "Ndagucukurira umwobo munini maze uwujyemo." Inyaga irawucukura, umaze kuzura Rutegaminsi ajyamo, agera mu kuzimu. Ahageze ahabona undi mwobo muremure cyane, arareba asanga hari urugo rutagira uko rusa, abuze uko. Yahigeza, igitagangurirwa kiraza kiti: "Rutegaminsi, reka nkwiture ineza wangiriye." Kirambura urudodo, abumanukiraho agerayo. Urwo rugo rwari urwa sebukwe, ni naho umugore we yari yahukaniye. Kwa sebukwe bagiye kubona babona Rutegaminsi arahingutse, bibaza uko yahageze, birabayobera. Rutegaminsi amaze gutuza abwira sebukwe ati: "Njye gucyura umugore wanjye." Sebukwe ati: "Niba ushaka kujyana umukobwa wanjye, uramujyana ubanje kunkorera umurimo nkutuma. Naho rero nukunanira, ntabwo uzamujyana." Bamuha indaro mu gikari, ajya kuryama. Bukeye sebukwe aramubwira ati: "Ino ducana imyase y'amabuye, fata iyi ntorezo, dore nayityaje, maze ugende unyasirize urutare ruri hariya, unzanire inkwi kandi uzihambirize inzoka." Rutegaminsi yenda intorezo aragenda. Ageze iruhande rw'urutare biramuyobera, nuko inkuba iramugoboka, iraraswa, irarurangiza. Inzoka nayo iraza yihambiriza imyase y'inkwi. Rutegaminsi ashyira ku mutwe, arikorera, aragenda. Ageze kwa sebukwe atura hasi buhoro, inzoka icaho irigendera. Babibonye barumirwa. Sebukwe arongera abwira Rutegaminsi ati: "Genda uhinge ririya shyamba ryose, nurangiza utongore maze hasigare intabire yonyine." Iryo shyamba ryari rinini cyane, rimaze umusozi. Aragenda. Ageze mu ishyamba, inkuba iragaruka, irakubita, irambika ibiti byose hasi, irahingagura, iraharangiza. Umuyaga nawo uraza ujyana ibiti byose n'ibyatsi, ubijugunya kure, maze hasigara intabire itagira uko isa. Kwa sebukwe babibonye barumirwa nanone, bati: "Uriya muntu amaherezo natwe ni ukuturimbura." Bati: "Nagende, niwe mushobozi." Bamushakira inzoga y'ubuki, bashyiramo uburozi. Imbaba yari yabibonye, iramubwira iti: "Uramenya inzoga y'ubuki baguha ntuyinywe, irimo uburozi bwo kukwica." Bayimuhaye aranga, ati: "Sinywa inzoga y'ubuki." Birabababaza kuko atayinyoye ngo apfe. Bamwigira ubundi bwenge. Bumaze kwira baramubwira bati: "Genda uryame mu ndaro yawe, ariko ntukinge, turagukingurira." Aragenda araryama, bakingira inyuma. Imbaba irazibwira Rutegaminsi iti: "Bavuze ko bari bugutwikire mu nzu, maze ariko simfite uko ngira." Muri ako kanya inyaga iraza iti: "Ngiye kugucukura umwobo maze uwujyemo." Ifuku nayo iba yahageze, irafatanya, iracukura, ihinguka ku musozi wo hakurya yaho. Mu gicuku baraza, inzu barayikongeza, Rutegaminsi yicokeza mu mwobo, akira atyo. Bugiye gucya akavura karagwa gahise. Rutegaminsi araza ashyira ikirango mu itongo, arasasa, araryama. Kwa sebukwe babyutse basanga indaro yahiye, bati: "Mbe Rutegaminsi yatwitswe nande?" Ati: "Simbizi, nanjye numvise igurumana." Bati: "Bite se ko utahiriyemo?" Ati: "Nashyaga ndora he? Mugira ngo ndi igicucu?" Sebukwe ntiyashyirwa. Nibwo yabwiye abagaragu be ati: "Abakobwa banjye ni benshi kandi bose barasa, nzamuhisha umugore we ndebe uko amukura mu bandi." Nuko isazi ibyumvise iraza ibwira Rutegaminsi iti: "Icecekere, nzabikurangiriza. Nibaza n'abakobwa ngo uhitemo uwawe, uzarebe uwo nzagwa mu gahanga akihungura, niwe uzaba ari umugore wawe." Bukeye bati: "Rutegaminsi, ngwino ukure umugore wawe hagati y'abariya bakobwa." Abakobwa bageze hanze, isazi iraza igwa mu gahanga k'umugore we. Rutegaminsi ati: "Uwanjye ni uriya wihunguye isazi ku gahanga." Baramubwira bati: "Hojya, igenda ujye iwawe, ejo umugore wawe nawe azaza." Baramuherekeza, bamusezeraho, basubira imuhira. Amaze gutirimuka, igitagangurirwa kirambura urudodo, arurira, ataha iwe. Nijoro araryama, yicuye asanga umugore we yaje aherekejwe n'abagaragu, yumva n'inka zabira. Nuko Imana imusubiza ibintu bye byose, yongera gukira, aratunga, aratunganirwa hamwe n'umugore we. Si jye wahera, hahera umugani wa Rutegaminsi rwa Tegera.